maya mafaranga ari ese urumva umunsi biraza kugenda bite uragura ka gahunda ni ni kwa kundi no guca muri kwe muri kwe eh uje mfete igitse cyane buri ya yavuze ngo gahunda no guca muri kwe burandishima cyane mba ndimo kuvuga nti babandi abanze kuzana umufungo ngo tubamumarize ndabyumva ndabyumva none wari amafaranga menshi wari amafaranga menshi washyize 15 ubona 24 ubushize wari washyize 10 ubona 12 9 niyo gahunda niko gahunda ibimeze gahunda uyu munsi wateganje gushyira 20 gwagwa ni gahunda 20 yawe rero ntago natinda kuguha uyu munsi bitari nibyo sinawe gusa nabakunzi ba Kigali FM Media abakunzi ba Fan Zone urubuga rw'abafana reka mbahesho uyu munsi dukubite cyo yatanzwe n'intiti abasesenguzi abahungu n'abakobwa abasesenguzi intiti muri football Icumi zibyuka isaha isaha 11 zikicara isaha 2 ziri gutegura zireba ngo ni iki bakoresha facts bareba facts bareba ikipe ya mbere rero ikipe ya mbere y'umunsi muraza kugura Chelsea gukora double chance ni mu rugo yaraza gukenana umva aho ngo buretse byanze bikunze mu rugo Chelsea maze kuba fortress iratsinda cyangwa inganye uri buze kujya kwa Bristol iraza gukenana no Nottingham Forest ugure ko match yose iraboneka muri FA Cup yego match yose iraboneka ntago cyabura uraza kujya kwa Tottenham na Man City uvuge ko byanga byakunze Janga byakunda hapfu muki hagira iki uvuge ko Man City irabona igitego ntago yakibona ndakabona inka izo odds zose nuziteranya urahita ubona rya hame Chelsea rya hame Kigali FM Media team ikorera igendera ivuga ko the more odds the lower chance of winning the more odds ukugira odds nyinshi niko amahirwe yo guhomba Yiyongera. Ni nako ibintu babimeze. Niko kuri muri betting. Niko kuri muri betting. Biri uri buze kubana odi yari mwe n'ibice 52. Nushiraho bya 20 yawe umaze gukorera. Ntakuye kumufuka wawe byibuke. Uraza kubona 30,000 n'amafaranga 400. Uri kumva ayo mafaranga? Uraza kubona 30,000 n'amafaranga 400. Niko gahunda. Iyo ni gahunda, ni gahunda. Odi bizwi neza abazi ubwenge rero buriya. Bagomba kugana Kigali FM Media YouTube channel yabo. Bakazajya bareba odi buri mwe. Babyirebera. Babyirebera. Ibintu bivugwa match zira. Tubishyiraho kare kugira ngo ubibone urite ugira gute? Ugura. Amafaranga mu gihe turi kuselebura. Mu minsi iri imbere turimo tategurira na WhatsApp ababishaka bazajya baza akajya gute? Bakareba n'uburyo twayasagambye. WhatsApp group igomba kuzabaho. Niko bimeze. Ntekereza ko mu gihe umaze kuyagura rero aya mafaranga iri pari ryawe ndaza kuri kuragirira niko babyita. Kandi turaba turi kumwe byihorera. Turariragira. Mese ntiturayireba Chelsea ya Aston Villa. Ibyo turaragira. Ibyo ntabwo tujya tubitindaho. Ni Fan Zone umufana wese. N'ubutatu uzatumira n'abandi bafana n'abandi. N'ababishaka batwandika. Cyane rwose. Bakatubwira tuti turashaka kuza muri Kigali Fan Zone. Mwatwandikira kuri muri comment kuri YouTube. Tukaba tumira. Cyangwa se kuri Instagram, Twitter byose. N'ahandi tukaba tumira mu. Hose ni Kigali FM Media. Kaza tukaganira football.